Iyi mbunda ngo yatoraguwe n'abana muri iri shyamba riherereye mu kagari ka Gasharu mu murenge wa Nyamirambo ngaho bari barimo kuyizengurukana ngariko mbere yaho bakaba bari babanje kuwatoragura amasasu ibyateye urujijo abaturage. Numvise imbunda ntabwo nzi ubwoko bw'imbunda da. Abana ngo bayicukuye ngo hepfa aha ngaha ariko ntabwo ari abana bo mu rugo n'abana b'abaturanyi. Uwo mwana ngo yagiye ngo abwira abandi ati mureke ducukure ahantu hashobora kuba harimo imbunda. Ariko ngo bari bahatoraguye amasasu mu gito ntibari mu gitore mu mugoroba wari uhise bari bahatoraguye amasasu ngo bayajyana hari epfo munsi ngo atowe n'abana bo munsi w'umuhanda kuva munsi w'umuhanda ugi wanjye harimo nk'ibirometero nka bitanu. Abo bana rero nibarimo barabuye abo bandi abandi ngo bazinutse mu gitondo ngo bagiye kubishakisha ngo nka saa yine ejo bari bafite umwana Yasini ejo yiriwe yirukanka ku bandi bana ngo arimo abakocinga ngo ashaka kuyibarashisha. Ubwo rero ngo biriwe bayikinana ku byo ngo hari n'umwana umwe yavuyemo ngo aranayigura ngo yumvise bikomeye arababwira ati munsubize iry'itanu ryanjye nayinkiguze bombo bibagize ngo ni icyuma gisanzwe. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ubwo twageraga muri aka kagari ka Gasharu inzego z'umutekano zakajije ikijyanye n'iperereza harimo ingabo abanyerondo ndetse n'inzego z'ibanze. Twageze muri rino shyamba aho nyina w'uyu mwana ndetse n'uyu mwana n'umwe mu baturage wamaze gutabwa muri yombi bari kumwe n'izi nzego z'umutekano zirimo gukora iperereza ku bijyanye n'iyi mbunda bakidukubita amaso bahita bakuramo akabo karenge barigendera kugira ngo hagire umuturage ubasha kuvuga muri aka gace byabaye ikibazo gikomeye cyane ngo kubera yuko babwiye ko nta muntu n'umwe ugomba kugira icyo avugana n'itangazamakuru. Umwe mu baturage batuye muri aka gace wemeye kugira icyo adutangariza avuga ko uyu wafunzwe ngo yari asanzwe ari umunyerondo ndetse ari n'umupangayi we akanagaruka ku bijyanye n'uko iyi mbunda abana bayibonye. Njye nitwa Yankurije Beritirida. Uko ibyo bintu nabyumvise byabaye ntahari ariko amakuru nagumije kuza nyabaza muri karitsiye numva ko imbunda ngo bayitoraguye ngo nka saa tatu za mu gitondo aribwo abana biriwe bayibungana mu gihe yafashwe saa munani z'amanywa. Ubwo rero abana bamaze kumenya yuko icyo kintu ari ikintu cyica umwana ngo akinyurane iwanjye ahita uriya mugabo atetse atekeye hariya ku kayira ni umunyerondo abababwiye ati se shaka icyo kintu ngo nawe nayo makocinga mu goti nawe nakurasa ati icyo ni igiki ati ni imbunda ati mwayikwiye heti niyo twataburiye hirya iriya ati muyisubizeyo nimuyinkurira aha ngaha. Abana ngo bayirukankana mu ishyamba ngo havuyemo umwana umwe arabura ati mudugudu araje ati ibyo bintu murabona ingorane. Ubwo abana bayirukankanye bayizana hano mu ishyamba mu kwizana hano mu ishyamba uwo mugabo ntiyigeze ava mu rugo we yagumye mu rugo ntabwo yigeze arenga aho yari ari. Umugabo wawe witwa nde? Ntabwo ari umugabo wanjye uwo nguwo uwo ni umupangayi wabaga mu rugo ntabwo yigeze arenga aho ngaho. Uwo mugabo ngo yitwa Vicente. Ubwo rero ntiyarenze aho ahubwo yayizanye hano mu ishyamba umwana yahise yiruka nkajya iwabo ise yahise azamuka n'undi muntu baza kuyishaka barayibura. Iyo mbunda kuva yatoragurwa ku munsi rero ntiyongeye kugaragara? Ntabwo yongeye kugaragara bayishatse barayibura kandi uwo mugabo wiwanjye ntabwo yigeze ava mu rugo yagumye. Hari abamaze gutabwa muri yombi bayiryozwa? Njye mbona ba nyiricyaha ari nabo banagarutse. None uwo mugabo ni we n'umutemobe kuki yagarutse kandi uwo mwana imbunda barayicukuye hano hepfo imbunda umwana yabaye mu rugo adatashye inkwi badacana reba kuva hari ugera hariya ni ibirometero birenga bitanu cyangwa bitandatu umwana yabaye amenya ko mu gihe uruhare hari imbunda yabaye aho amenya ko gukocinga bibaho n'abandi bana batabizi. Uwo mudemobe se yitwa nde? Izina rye sindizi ngo ni papa Yasine sinzi izina rye ariko ngenda abona habayemo kubera ntabwo uriya mugabo yarenganiwe igenda ikosa afite ni uko wenda atagihagaritse ariko n'ubusanzwe ngira ngo nta telefone yagiraga ngo nzi ko yimukiye nta telefone agira yari amaze ukwezi nta telefone yagiraga. Ubwo ako kanya byanabaye nko mu gihe yagahuruje nibwo ngo yagikura inkono ku maziko. Uwo mudemobe yitwa nde? Izina rye ntabwo ndizi dore atuye ahangaha ngo niwe papa Yasine ariko ngiye mbona habayemo kubera rwose kuko uriya mugabo ntiyigeze akora imbunda n'umunsi n'umwe n'igisirikare n'igipolisi ntacyo yigeze yigira n'imbunda ntazi no kuyikoresha nora kandi abo baje bayikurikiye nibo babizi. Njye nkibaza impamvu uriya yafashwe akajyana kandi abandi bagataha kandi aribo umwana we niwe wayibunganye niwe wirayibungana byongeye niwe wakurikiye uwo mwana ajya kuyishakisha. Muri iri shyamba ryo muri aka kagari ka Gasharu ngo hasanzwe hagaragara ikibazo cy'umutekano muke w'abantu barituyemo ariko batazwi kandi ngo ni ukuvuga ngo ntibavuga ngo yari iri hejuru hano ishyamba ritashyiwemo n'abantu benshi abayibonye ngo n'abantu bagiye kuyicukura. None se ubwo bacukuraga ibintu batazi aho biri? Bari bafite imyaka ingahe abo bana? Uwo mwana wayicukuye ngo afite imyaka cumi n'umwe. Asanzwe hararamo abantu ku byo n'uburiri bigeze gukura hariya imbere y'ingo bwajyaga bubamo bw'abantu batazwi bagenda bagendamo.
ntabwo bafata ubwo buriri twarabufashe burimo n'ibintu bariramo n'ibintu bagira buriri ibintu turabijugunya icyo gihe abantu bakajya barara bakanuye bavuga ati yenda uhasanga tuzamufata ariko ibyo byose nkeka ko niba itatwawe n'abantu bagiye bakurikiye uwo mwana bagiye kwishakisha ishobora kuba yatwawe n'abo bantu yenda ikaba yayirenyira abo bantu bibera mu ishyamba murabizi ko muri iri shyamba hamo abantu bajya babamo n'ubushize bakuyemo uburiri hariya twabukuyemo rwose ku mugaragaro rwanahamaze igihe kinini uburiri bwabwiberagamo mu mukoki nk'uko umukoki urimo hagati bajyaga babamo twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo Kimenyi Burakari dusanga yitabiriye inama hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga atwandikira ubutumwa bugufi karaza kutuvugisha nyuma kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru yari atari yaboneka ku murongo wa telefone ngo agire icyo atubwira nimba hari ababa bamaze gutabwa muri yombi ngo dore ko iyi mbunda usibye kuba barayibonye nyuma yongeye ikaburirwa irengero ari nacyo gituma inzego z'umutekano zakajije ibijyanye n'iperereza kugira ngo hamenyekane irengero ry'iyi mbunda iyi nkuru tukaba tuzayigaruka ubwo inzego zitandukanye ziraba zimaze kugira icyo zitangaza ku byavuye mu iperereza kuri iyi mbunda yari yabonetse muri iri shyamba nyuma ikaza kongera kuburirwa irengero BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi hari ku itariki enye z'ukwezi kwa gatanu 2021 uwitwa abana bakize Elias Kazungu avuga ko ubwo yari ku mugezi yagiye kuvoma ku ivomo riherereye mu mudugudu wa Karukogo akagari ka Rukoko umurenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu yatewe ibyuma mu nda n'abagabo bane bamwangiza mu nda amara barayaca nyuma yaho yajyanywe mu bitaro bya Musanze akomeza avuga ko abamuteye ibyuma babiri batorotse mu gihe abafashwe babiri bagashikirizwa ubushinjacyaha barekuwe ubu bakaba bidegembya hanze yize ikibazo mura n'abantu baramotera kuri Robini we yitwa Uwamahoro undi yitwa Mushimiye Imana Pascal undi yitwa Rugamba Olivier undi yitwa Manu bane n'icyuma baranyengiriza mu nda n'amarabara yaca bo nagiye kwa muganga I Musanze kwivurizayo mu kuva mu bitaro ababiri mu bane icyuma baratorotse ariko abandi babiri barafatwa ariko natunguye no kubanyigwana no kwivuza abantu bararekugwa mu buryo ntazi bo bamaze kurekugwa mu buryo ntazi nakomeje gucogera mu bushinjacyaha mbaza uko byaba byaragenze na n'ubu ngubu sindabona umushinjacyaha ngo atubaniye icyatumye barekugwa ababazwa cyane nuko nta butabera yahawe ndetse akabahura n'abamuteye ibyuma bakamubyina ku mubyimba bamushinyagurira bakanamubwira amagambo asesereza cyane ngo azajye kurega aho ashaka iyo duhuye narababajije se ko mwafunguwe kandi mugafunga mu buryo ntazi akambwira ati twebwe twafunguwe n'ubuyobozi kandi dufite n'impapuro zadukuye muri gereza nkababaza se mwaburanye nande kona indi mu bitaro ngwaye kandi akaba ari njye twaba twaragiranye ikibazo mujya gufungurwa mwafunguwe nande ku buryo muvuga yuko ikibazo cyanyu ku buryo muvuga yuko mufite impapuro zigaragaza ko muri abere kandi njyewe tutarigeze tubona kandi ari njye mwari mufitanye nabo ikibazo bakambwira ngo nzajye kurega ngo handi numva nshaka ngo bo barafunguwe uyu musore avuga ko atazi gusoma no kwandika kenshi yageze mu bunyamabanga bw'ubushinjacyaha bw'urukiko rwisumbuye rwa Rubavu uretse agapapuro ahabwa n'aba bakozi kanditsweho inimero y'urubanza gusa ababaza umushinjacyaha ufite urubanza rwe nibamusobanurira ahubwo bagakomeza kumusiragiza iyo ngezeyo abo mpasanga banyereka ibiro by'uwo ngomba kubaza ikibazo cyanjye umwakorera ariko nkasanga buri munsi hafunze Nta numero ze bampa. Narebye no ku rugingo ndeye ko nabona na numero ze ngo muhamagare
Chakora, twifashishije umushinjacyaha tuziranye nawe ukorera kuri uru rukiko, tumuhiye nimero y'urubanza kugira ngo aturebere muri sistemu, atubwira ko uru rubanza rwaburanywe mu ifunga n'ifungura, mucamanza akaba yararikuye aba bagabo babiri bateye ibyuma kubera ko nta mpamvu ikomeye yabonye yatuma bakomeza gufungwa. Nyamara aba bagabo nubwo barekuwe uyu bateye ibyuma avuga ko akeneye ubutabera akaba afite ubwoba bw'uko noneho ubutaha bashobora kumwica kuko nubundi ari byo bari bagambiriye. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu.